Amakuru ni ikintu cy'ingenzi ndetse gifite n'ingaruka mu buryo butandukanye. Bigiye biba ngombwa rero ko ukenera kuyarinda kugira ngo umuntu uwo ari we wese atabasha kugira icyo abona kuri ayo makuru. Excel rero nayo ibyo bigufashamo. Reka turebe uburyo ushobora protectinga cyangwa kurinda file yawe Excel ukoresheje password ndetse n'uburyo ushobora kuyivanamo igihe wabikeneye ko uyivamo. Reka mfungure ya file ya Excel twakoreyemo kuva kare. Dore ngiyi hano ni hano twasoreje tumaze gushyiramo ibihembo tugomba guhemba abakozi bacu. None rero reka dushyiremo password tuyirinde kugira ngo uwari we wese ubashe kubona ino file atazabasha kuyifungura akabona no makuru, by'umwihariko ko nta makuru y'ingenzi kuri ino company. Reka turebe uburyo dushobora kubigenza. Ino file yabaye saved. Niba uri gukoresha Office 2013 nk'ingi ndi gukoresha cyangwa Office 2013 nk'ingi ndi gukoresha, uraza hano muri file uze kuri protect workbook. Nangiza ukanda hano uza hano kuri encrypt with password. Hano bavuga ngo require a password to open this workbook, cyangwa ngo bisaba ijambo banga kugira ngo ubashe gufungura ino workbook. Nukandaho gutya irahita igusaba kuba washyiramo password ushaka. Ushyiremo password ushaka. Nibangiza barakubwira uyemeze wongere uyishyiremo. Hano rero bakubwira ngo a password is required to open this workbook. Nukuvuga kugira ngo umuntu ari wese azabashe kuyifungura izamusaba gushyiramo password kugira ngo yemere. Reka dusavinge. Nyuma yo gusavinga reka twongere tuyifunge. Tugerageze tuyifungure turebe. Ndayifunguye. Urabona ko idusabye gushyiraho password bitewe niyo twe twashyizemo. Nkoze nanone ya password nari nashyizemo nyishyizemo. Urabona ko aribwo inyemereye ko ifungutse. Rero kugira ngo uvanemo ino password uraza nanone usubire handi wayishyiriyemo ukanza hariya kuri file uzano kuri protect workbook encrypt with password. Nukandaho gutya barakuzanira nanone handi wari washyize password. Urayisiba kande OK. Irahita ivamo. Nurangiza ukore save nanone. Save ndi gukora hano ni Ctrl S. Niba utari kumbona uzano kuri file nkajya muri save ndi ukanda Ctrl S ikahita ibika. Ndayifunze. Reka twongere dufungure turebe ko dusa nanone ijambo banga. Ndayifunguye nanone urabona ko ifungutse nta jambo banga insabye. Kugeza ubu rero ni buno buryo bushobora gufasha nanone kuba warinda amakuru yawe kugira ngo ari we wese atabe yabasha kuyageraho.